Turashima Imana ko yadushoboje kugira ngo uyu munsi twongere duterane kandi namwe mwakoze cyane. Ndizera ko twese turi amahoro nk'uko twahoze tuganira dutegereje ko tutangira. Nk'uko rero ejo twatangiye inyigisho nshyashya nyuma y'uko turangije imfashanyigisho twakoreshaga yitwa ubugingo bushya muri Kristo. Dufite iyi imfashanyigisho turimo dukoresha aha, ariko cyane cyane twibanze ku bijyanye no kureba n'iminsi ya nyuma, kuko twasanze aricyo kibura muri iriya mfashanyigisho twakoresheje, kandi tubona ari ikintu kibanze kuko kumenya ibijyanye n'iminsi turimo ndetse n'izakurikiraho ari bidufasha mu kujyanye no kugira ngo tumenye neza n'icyo dukwiriye gukora uyu munsi, ariko kandi twisubize n'ibibazo bimwe na bimwe bigenda biterwa no kutamenya kuzanwa n'abantu bavuga ibintu byabo bitandukanye, bigatuma abantu bamwe n'abakristo baba confused. Babonye twavuzemo ingero nyinshi, kandi n'abandi babajije abanze gufata irangamuntu bavuga ko ngo ari umubare w'inyamaswa wanditse mu byahishuwe, abanze gufata tap and go n'ibindi byinshi leta igenda ishyiraho ugasanga iragongana n'abantu wenda bashobora kuba bari no mukuri cyangwa se batari mukuri, kubera yuko kugira ngo tumenye ko bari mukuri cyangwa batari mukuri nuko tugomba kuba dusobanukiwe n'ibyo bavuga. Biranatugora rero no kugira ngo tunabwirize abo bantu, kubera yuko bo akenshi n'ibyo baba bavuga nta nubwo tuba tubizi. Usanga ibintu bijyanye n'iminsi ya nyuma akenshi bisa naho bifatwa nkaho wagira ngo ni ikintu, ni topic itagivugwaho. Umuntu aravuga ngo mbona umugore wambaye izuba mu byashyizwe mu 12, ariko wavuga ngo ibyo bintu bishatse kuvuga iki, ugasanga ntago tujya twicara ngo dusome tumenye ngo mu by'ukuri ibintu bishatse kuvuga iki. Ese Imana ko yabyerekanye ibyo bishatse biratubwira iki uyu munsi? Ntago twavuga ko ari topic yoroshye, ariko nta na topic nimwe buri iri muri Bibiliya nayo yoroshye. Icyo duhamya nuko Imana yabiduhaye itekereza yuko bitugirira umumaro muri iyi minsi. Kuvuga ko nta kintu bimaze rero ntabwo ari byo, ahubwo ni iby'umumaro cyane ko tubimenya kugira ngo tunabyige. Si nabyo gusa, ariko hari n'ibindi bigiye bihura nabyo byanditse mu bindi bitabo by'abahanuzi, nabyo byose tugenda duhuriza hamwe kugira ngo twige. Rero ndongera kubashimira ko muri buze guparticipatinga uyu munsi kugira ngo twese hamwe dufatanye kungurana. Tukaba rero duri bukomereze aho ejo twageze, twiga kuri iyi mfashanyigisho yacu. Nayisharinze nanone kuri group, ariko niba hari umuntu utayifite, mu by'ukuri hari umuntu utayifite yatubwira twamufasha, ariko nayishyize kuri group kugira ngo abantu bose babashe kuza kuyibona. Ariko naha ngaha nayo ndongera nyishyireho, ushobora kujya ahantu handitse chat noneho ukayibona. Ngiye kongera nyishyireho aha ngaha. Abari bafite ejo mushobora kuyihindura kuko harimo amakosa amwe y'imyandikire twakosoye. Twegeranyijemo indi mfashanyigisho, noneho tugenda tuvanamo ibiri mu biriya twari twarakoze, tubona improving iyi ngiyi dufite kugira ngo idufashe. Hari undi muntu ufite iPhone utari Theophile, cyane Theophile ugarutse. So nyishyizeho rero, ushobora kureba aho ngaho hakurya kuri chat, noneho kuri chat ukareba kuri documents, kuri attachment twashyizeho, ugahita uyibona. Ndumva rero tudatinze twahita dutangira tugakomereza aho twari tugeze ejo. Hari imfashanyigisho dufite, ndimo ndagerageza kwisharinga, ndabona mfite Word, kandi y'icyongereza nayo nyifungure. Okay. Twari tugeze rero ku kibazo cya F. Tuvuga ngo ibijyanye n'urupfu niyo topic ya mbere dufite kuri iyi mfashanyigisho yacu.
Bimwe mu byo twabonye ko Bibiliya ivuga ko gupfa ari ugutandukana k'umwuka n'umubiri, nk'uko tubibona muri Yakobo ibice 2:26. Yakobo 2:26 niko hatubwira ngo iyo umubiri udafite umwuka uba upfuye. Twabonye ko mu by'ukuri icyo twita urupfu rw'umubiri ari uko umwuka n'umubiri biba byatandukanye. Tubona muri Luka 16:22 kugera kuri 23, tubonamo inkuru batubwira wari umutunzi hamwe n'undi witwaga Lazaro. Tubona yuko mu by'ukuri hari ibyo twigiyemo byinshi bitandukanye, birimo ko iyo umuntu amaze kuva muri uyu mubiri aba agifite conscience, aba ashobora kwibuka, aba ashobora kugira ibitekerezo, aba ashobora no kugira amarangamutima, bigaragaza yuko mu bintu dushingura mind cyangwa se ubugingo bw'umuntu ntabwo biba birimo, ahubwo aba akibifite yahagiye ikuzimu cyangwa se akajya aho tubona hano yagiye ni mu gituza cya Aburahamu icyo gihe. Twabonye kandi n'indi nkuru twizeho nanone twigisha ku bijyanye n'urupfu muri Samweli wa 1:28 kuva ku murongo wa 15 kugeza ku murongo wa 20, hatubwiraho umuntu ukomeye w'umushitsi, n'ari umushitsi ushobora kuvugana n'abazimu, yazamuye umuhanuzi witwa Samweli wari umaze iminsi apfuye, akaba yari umukozi w'Imana. Arangije amaze kuhagera yaramubwiye ngo unzamuriye iki? Unzamuriye iki? Why do you bring me up? Ngo kuki nkuwaganiye ngo ukanzamura? Ibyo ngibyo twabonye ko bivuga ko aho yari avuye hari kuzimu, ntago hari mu ijuru. Ko twabonye ko yaza kuba avuye mu ijuru aba yaravuze ngo umanuriye iki? Inshuro nyinshi tubona kujya mu ijuru Bibiliya ibi illustrating as ascending, noneho kujya kuzimu ikabigaragaza nk'igikorwa cyo kumanuka descending. No kuri Yesu Kristo niko bimeze, bavuga ngo when he ascended. Ariko senga ibyo bivuze iki? Ngo bivuze ko wabaye ascended ari we descendinze. Tubona ko rero nubwo ari umukiranutsi yari ari kuzimu, ndetse twabonye ko yaba abakiranutsi ndetse n'abakristo n'abanyabyaha bo mu isezerano rya kera bose iyo bapfaga bajyaga ikuzimu. Ariko muri Luka 16:22 tubona ko nyuma y'urupfu bamwe bajya ku gice kitari kure cyane y'icy'abandi, ariko cyo cyiza, aho baba banezerewe, aho baba baruhutse. Icyo gihe Bibiliya yahise ngo ni mu gituza cya Abraham's bosom. Noneho ku kindi gice ariko baba bashobora kureba hakurya bakabona aho abandi bari babarizwa cyane. Noneho ngo hagati harimo umworera ubatandukanya kugira ngo bamwe batava muri iki gice bajye mu kindi. Twaje kubona muri Matayo 27:50 tubona ko Yesu amaze gupfa kugeza ku 53 yagiye ikuzimu. Tubona ko yagiye kuri cya gice cyari kirimo abizera bari bakingiraniwe nyine ikuzimu, ariko bapfuye bizera yuko uwo mukiza azaza, kubabwira ati dore nahageze, dore naje ndahari, ninjye mwapfuye mutegereje. Ari nacyo Petero twabonye ejo ko yirifarinze havuga ngo nicyo cyatumye n'abapfuye babwirwa ubutumwa bwiza. So bapfuye bizeye, ntago ari ukuvuga yuko abantu bapfuye batizera nabiyo bageze ikuzimu babwirwa ubutumwa bwiza. Twabonye yuko Yesu ntago bavuga ngo imyuka y'abera, ntago bavuga imyuka y'abantu bose bari bapfuye. So icyo gice rero bavuyemo barazuka babonekera Yerusalemu. Ikibazo twasorejeho abantu babazaga bati none se ubu bari hehe, cyangwa se umuntu apfuye ajya hehe? Ko tubona hari ahantu ikuzimu Yesu yemputinze, yavize, yakoze villa videsa, ubu bari hehe? Ni naho tugiye rero gukomereza. Twabonye kandi ko mu buri byahishuwe ibice cya 18 havuga ko Yesu ari ufite imfunguzo z'urupfu n'ikuzimu. Tubona ko kandi amaze guhindura ubusa ufite urupfu imbaraga z'urupfu ari we Satani, niko birivuga. Ntago yazimwatse ku neza, ahubwo habayeho nyine ya ntambara Yesu yatsinze yo gutsinda no kunesha Satani kugira ngo amwambure ubutware, abone nuko aribera n'abo bantu bose bari bari kuri icyo gice cy'ikuzimu. So ubwo rero twavuga yuko icyo gice nyine bamaze kuvayo ndumva yuko basigaye bari empty, hari empty. Ikindi twabonye ko nanone imyuka y'abera ahantu iri nanone mu byahishuwe ibice 9:11 twabonye imyuka y'abantu bapfuye, imibiri yabo ishyinguye ku isi bahowe Imana,
ngo barimo batakira Imana bati uzagera hehe kuduhorera amaraso yacu ko mbona utinze. Ngo Imana ikababwira iti ni mwe mwihanganye mwe muruhutseho hatoya kugeza aho umubare w'abandi bahowe Imana uzuzurira, noneho icyo gihe nzahora inzigo yanyu n'amaraso yanyu. So tubona rero yuko aba bantu mu by'ukuri bafite conscience, barabizi ko Imana itarahora. Ntabwo twavuga ko bari muri eta ya unconsciousness, iyo ngibyo ntabwo ari byo. Kimwe n'inyigisho zivuga ko iyo umuntu apfuye biba birangiye, nabyo ntabwo biri biblical. The Bible way nuko biba bitarangiye, umuntu akomeza kuba conscious. Twabonye ko n'ibintu umuntu azi iyo apfuye bitagenda, kuko muri ya nkuru twasomye muri Luka 16 twabonye umuntu uri kuzimu nyamutunzi abwira Aburahamu ngo iwacu hasigaye abavandimwe 5. Ntabwo yavuze 4, ntiyavuze 2, he was exact about the number, kandi yari azi ko badakijijwe. Avuga ati nyamuneka kora igitangaza umuntu azuke nabo bizeri batazaza aha ngaha. Yari afite n'impuhwe, urumva ko ibyo ni ibintu bikomezanya n'umuntu iyo amaze gupfa. So rero twasoreje aho ngaho, hari icyo kibazo cyari kibaye, ndetse hari n'abari babajije kuri ministeri y'abantu bapfuye, niba bakomeza umurimo wabo bakaba bashobora no gukora ministeri ya intercession ku bantu bakiriho. Twabonye ko bitari biblique, ko tubona ahubwo ko baruhutse aho bari bategereje igihe Imana izahorera inzigo. Ariko tubona ko Bibiliya hari abantu iha inshingano ya intercession. Muri abo avugamo Umwuka Wera mu bice 8:26 mu Baroma, avuga ngo uko niko n'umwuka dufasha mu ntege zacu ko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka we ubwe niwe udusabira, he intercedes aniha imintu itavugwa, kuko irondora imitima izi iby'umwuka atekereza, kuko umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Tubona ko Imana ivuga ngo nta muntu ushobora kumenya icyo undi atekereza usibye umwuka wa wundi umurimo. Ngo bityo rero ngo n'umwuka wera niwe ubasha gusabira abera nk'uko Data ashaka, kuko umwuka w'Imana niwe uzi neza iby'Imana ishaka, akaba ashobora kwameliyora amasengesho yacu. Ahandi twabonye nanone twabonye ko umwami Yesu nanone hari mu ijuru, ni umutambyi, yego ni umutambyi, ariko nanone nawe arentecedinga, aradusabira umwami Yesu, kuko havuga muri Yohana 1 niba nibuka neza ngo bana bato ntimukore icyaha, ngo ariko nidukora icyaha dufite umuvugizi, na advocate, ni intercessor. Mundi muri Kigereki ijambo bakoresheje hariya rivuga paraclete. Hano 2:1 bana bato mbandikiye ibyo kugira ngo mudakora icyaha, cyakora ntagira umuntu ukora icyaha, dufite umurengezi kuri Data wa twese. Muri iri jambo umurengezi avugamo advocate, helper, intercessor, partner. Dufite umuvugizi wacu ku Mana ngo ari we Yesu we ukiranuka. So rero nta handi hantu tubona ministeri y'undi muntu ushobora gusenga on behalf y'abizera. Ikindi twasorejeho nuko twabonye ko Imana ituye mu bizera, n'umwuka wayo ari muri twe, ndetse na Yesu Kristo ubwe atuye muri twebwe, ko yaba ari uri hafi cyane akaba yatwumva kurusha uko yakumva Mariya. So Imana ituye muri wowe, ijwi ryawe ryakumvikana kuri yo cyane kurusha ijwi ry'umuntu wapfuye uri aho ngaho ikuzimu, cyangwa se aho ngaho handi ari, kurusha wowe. Rero tubona ko it's not biblical and it's not logical. So niyo myanzuro twafashe. Ubwo rero numva niba nta kindi twakomereza aho ngaho, tukajya ku kibazo kiri cya G, ntabwo ari F ni G. Ubwo avuga ngo dusomye Luka 23:46, kandi abantu bafite Bibiliya, abantu bakunda kuba bazifite, Tofira abayifite akenshi, Raymond nawe hari igihe abayifite, ngo nasaba Tofira ko yadusomera Luka 23:43, Raymond akadusomera Abakorinto ba 2:5, noneho undi akadusomera Abafilipi, yaba ari ngubwo
ndose Bibiliya yadusomera Abafilipi igice cya 1 umurongo 23 kugira ngo tubone gusubiza. Luka ibice 23 umurongo wa 43 ngo kuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo. Okay, hera ku hejuru gatoya 39. Yego. Umwe muri abo bagome babambanywe aramutuka ati wowe Kristo ngaho ikize natwe dukize. Ariko uwa kabiri amusubiza amucyaha ati no kuba Imana ntuyubaha, uri mu rubanza rumwe n'urwe, twebweho duhowe ukuri tukaba twituwe ibihwanye n'ibyo twakoze, ariko uyu nta kibi yakoze. Nuko abwira Yesu ati mwami uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. Aramusubiza ati ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo. Amen. Amen. Icyo twavuga kuri uwo murongo ni iki? Reka tubanze duhera. Yesu yari ku musaraba, yari kumwe n'ibisambo bibiri, kimwe kiramuryoha kiti wowe ko wumva uri Imana ubundi wakwikijije natwe ukadukiza. Hanyuma undi waramubwira ati ariko se wowe nta nubwo utinya Imana, turi mu rubanza rumwe n'ubwe, uyu ni umukiranutsi, twe turi abanyabyaha tuzize ibyo twakoze. Haje amwita umwami ati rata mwami umunsi uzaza mu bwami bwawe uzanyibuke. Hari ibitabo by'abandi bya Kiliziya Gatolika bivuga ko ngo uwo mugabo witwaga Dismas, niyo mpamvu mwumvishe muvuga. Rero ubwo Yesu hari ikintu yahise abwira uwo Dismas ati ndakubwiza ukuri ko uyu munsi uyu munsi ubundi ntago ukuntu iryo jambo ryanditse muri Bibiliya muranyihanganira, ariko muzakore research muzabibona uburyo ikigira iki cya kera cyandikwaga nta twatuzo twa virgule tubamo, ahubwo abegeranyaga Bibiliya n'abasemuzi bamwe na bamwe nibo bagendaga bareba aho bikwiriye bakabihashyira, ariko muri natire y'urwo rurimi ho nta two bakoreshaga. So niyo mpamvu bavuga ngo icyo kuba ari uyu munsi ho ntago twagihamya 100%, ntago Bibiliya twabishingiraho, ariko yaramubwiye ngo turi bubane muri paradizo. So zimwe translations ziravuga ngo ndakubwira ukuri uyu munsi turi bubane muri paradizo, ahandi bakavuga ngo ndakubwira ukuri akariho bashyira virgule uyu munsi turi bubane muri paradizo. Ariko icyo nashakaga kwemphasizinga aho nuko Yesu yamubwiye ko babana ahitwa muri paradizo, ahitwa muri paradizo, bazabana ahitwa muri paradizo. So rero cya kibazo twibazaga kivuga ngo mbese dukurikije iki cyanditswe twavuga yuko abapfa mu isezerano rishya bajya ahagana hehe? Imyuka y'abapfa bajya ahagana hehe? Kanaka Kinyarwanda dukurikije Luka 23:43 twavuga iki ku bijyanye n'aho imyuka y'abapfa bizera bajya mu gihe cy'isezerano rishya? Okay, Yves. Yego. Navugaho gatoya kuri iyi Bibiliya imwe ya Bibiliya igira ubusobanuro. Bavuga ko paradizo mu isezerano rya kera mu rurimi rw'ikigiriki bisobanuraga uburuhukiro. No, iryo jambo ryasobanuraga ingobyi. Ariko ahangaha mu isezerano rishya bavuga ko rikoreshwa bivuga ahantu h'uburuhukiro n'umunezero ngo hagati y'urupfu n'umuzuko. So nkaba numva bashatse kuvuga ko ari nk'ahantu hari uburuhukiro n'umunezero bajya nyuma yo gupfa ariko bategereje umuzuko. Okay. Koze cyane nanjye icyo kintu ndumva cyaba gifite ishingiro ko rwose ko icyo tuzi cyo nuko Yesu yamubwiye ko ari aho ngaho
bari buhurire. Kandi tuzi ko Yesu yapfuye akajya ikuzimu akabanza nyine kunesha Satani no kumwambura bya bindi byose na bwa butware, hanyuma noneho yarangiza akazuka akabona kuzamurwa, ndetse yazuka ntiyazamutse wenyine. Hari umwanditsi wanditse ngo yamanutse ari umwe azamukana iminyago. Nta nubwo ari n'umwanditsi ariko ni Zaburi ya kangahera. Zaburi yanditseho bijyanye no kuzuka kwa Yesu, bivuga yuko yamanutse yazamukanye iminyago, ngo noneho ngo amarembo yo mu ijuru arafungurwa kugira ngo umwami yinjire. Open the gate, open up all you gates, so that the Lord may enter. Akabaza ngo who is this Lord of glory? So ntabwo tubijyamo kubera yuko wenda atari cyo cy'ingenzi cyane. Ni Zaburi ya 68 ngo yazamukanye iminyago. So rero twajya kuri Abakorinto ba 2:8 niba nta muntu tuniga mu ijambo. Ndumva icyo Tofira avuze kisa cyumvikana. Avuze ngo numara kuvuga umuting sinze abantu barimo bavugira inyuma twese tukabyumva. Okay, ya mutinze ariko. Abakorinto ba 2:8. Baravuga ngo nyamara dukomera umutima kandi icyo turushaho gukunda no kwitandukanya n'uyu mubiri n'umwami wacu. Amen. Ngo ongera usubiremo twumve. Baravuga ngo nyamara dukomera umutima. Wenda sinzi niyo twasomaho gato ku murongo ubanza kugira ngo twumve. Yego. Kwa ngo 6 avuga ngo nicyo gituma dukomera umutima iteka kandi tukamenya yuko iyo turi iwacu mu mubiri tuba tugenda tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Nyamara dukomera umutima kandi icyo turushaho gukunda no kwitandukanya n'uyu mubiri kugira ngo twibanire n'umwami wacu. Okay, twasoma noneho n'iki ngiki ni mu cyanditswe gikurikiraho Afilipi igice cya 23 tukabihuza. 23. Yego, Afilipi igice cya 23. Haravuga ngo mpeze murungabangabo kuko nifuza kugenda ngo mbane na Kristo, kuko ari byo birushaho kumbera byiza cyane. Subiremo. Yego, ngire usubiremo. Mpeze murungabangabo kuko nifuza kugenda ngo mbane na Kristo, kuko ari byo birushaho kumbera byiza cyane. Nyamara ku bwanyu ho kuguma nibyo binkwiriye. Ni 24 ariko. Okay, kwerekera aho ngaho. So banavuga ngo Yohane Paulo ari insisting avuga yuko yifuza gutandukana n'umubiri kugira ngo abone uko ajya kubana n'umwami Yesu. Akavuga yuko kandi ngo kuri we yumva yagenda akibanira n'umwami Yesu agapfa nyine, ariko nanone ahandi akavuga ngo ku bwabo arifuza kuba yagumaho. Ese ubu ni ukuvuga ko igihe yapfaga kuko ubu yarapfuye nk'ubu ngubu, niba ataribeshye muri quotation zize ahari ari kumwe n'umwami Yesu, byaba ari byo tubishingiye aha ngaha? Hari ikindi cyanditswe abantu bajya bakunda kuvuga nanone kiri mu byakozwe n'intumwa ibice 7 uhereye ku murongo wa 55 na 56. Ariko Stefano yuzuye umwuka wera arararama atumbira mu ijuru, abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana. Aravuga ati mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana. Bakavuga bati ubundi mu ncuro zose
iyo bavuga umwana w'intama w'Imana bavuga ko yicaye iburyo bwa se. Ariko Stefano wamurebye igihe yari agiye gupfa ngo yabonye ahagaze. Hari n'abazongera bakavuga ngo yabonye ngo arambuye amaboko ngo agira ngo amwakire. Bakavuga ngo ubwo rero ngo iyo umukiranutsi agiye gupfa ngo Yesu ngo ahita ahaguruka ngo kugira ngo amwakire. Ntabwo ari cyo birivuga, ni just assertions zivugaho. Ese ibi byaba bitubwira yuko iyo umuntu apfuye ajya kubana n'umwami Yesu cyangwa ategereza yuko azabana nawe wenda kera? Sinzi ko mu byumba dukurikije ibyanditswe tumaze gusoma. Mwashyiraho mikoro mukatubwira. Murahari? Turahari. Niki twiga kuri iyi mirongo kubijyanye naho abizera Yesu bajya bamaze gupfa? Gamana unagashaka kuvuga? Bo ikintu Okay, Theo wabanza none namureka akavuga nanjye. Okay, icyo nari ngiye kuvuga en fait ikintu abantu nakunda kuvuga njya na Paulo yakivuzeho no mu bice 8 bya cy'igitabo cy'Abaroma, nuko yambaye uyu mubiri haba hakiriho imibabaro n'intambara n'ibindi arwana nabyo kubera uyu mubiri. Ariko iyo avuye mu mubiri akagenda, reka mvuge ngo press ajyamo aho agiye muri wa mwanya twavuze w'uburuhukiro ategereje kuzuka, nibaza ko ari press bateganyirijwe na Yesu. So ntabwo nshobora kwemeza ngo wenda baba bari kumwe 100% iruhande cyangwa iki, ariko nibaza ko aho hantu ni Yesu wahateguye ku buryo abantu bavuye mu mubiri ari abakiranutsi baramwizeye ariho hantu abajyana cyangwa ariho hantu bajya abashyira. Aba nibaza ko rero n'ubundi niba nakwibaza ngo baba bari kumwe nawe. Usubiye inyuma gato ku byo wavuze bwa mbere mu byahishuwe, aho wavuze ngo imyuka y'abera bawe bishwe munsi y'igicaniro batakabaza uzageza byari kudahurira amaraso yacu yamenetse. Ntabwo nibaza ko babikora muri ubu buryo dusenga twebwe tubwira Imana, cyangwa ko babikora bayibwira mubwira umuntu bari kumwe visa vi. Ko twenda dushobora kuba dusenga ariko tutari kuyireba visa, ahubwo turi kuyireba mu kwizera, turi mu kwizera. Ariko bo nibaza ko aho hantu niko mbyibaza, bo baba bayitekereza baba bayibona muri ubwo buryo. So ikintu ushobora kongeraho wenda gato, muri Yohana ibice 14 hariya Yesu yavuze ngo ngiye kubategurira kugira ngo aho nzaba namwe muzabeyo. Ntabwo nibaza ko aho hantu ari aho bari ubu ngubu ari naho bazaba nyuma y'izuko bose ari bateguye, kandi sinibaza ko yateguye wenda atahagera. Uko niko that is my view. Akoze Gama sinzi nacyo ashaka kuvuga. Then Ernest. Hari icyo nshaka kuvuga kuko murakoze. Ernest wareka Gama kabanza ni wari wabasabye ijambo mbere. nakomeza Karimo kwibaza ngo abapfuye cyangwa imyuka y'abapfuye bizera ngo bajya heyo abapfuye bizera bajya nyamaze gupfa niko wari ubajije. Mbere nane mfite ikibazo nibazaga umugani iyo paradizo n'uburuhukiro nibaza ibyo ari byo n'ijambo Yesu yavuze, ariko ntekeza ko dushingiye kuri ibyo ariko tumaze kubona, tumaze gusoma, iyo umuntu apfuye yizera ajya mu buruhukiro cyangwa ariyo paradizo nk'uko Bible commentaries ibivuga. Abate barindiriye umuzuko bajya aho imyuka yabiruhukira, barindiriye ku gihe cy'umuzuko kigera. Ntekeza ko ari nacyo Yesu yabwiye kiriya gisambo ku musaraba, amubwira ngo uyu munsi turubane mu buruhukiro. So babanye bwa buruhukiro muri yamva wa mugani ntabwo uvuye ko basangiye imva, ariko bariho baruhukiye.
barindiriye ko bya bituro bifunguka byabera kugira ngo abapfuye bizera kugira ngo bazuke bajye muri Yerusalemu. Rero numva biri kuri njyewe biri clear yuko iyo umuntu apfuye yizera ajya mu yamugani ni paradizo New Testament bisobanura, ajya muri bwa buruhukiro yarindiriye ko umuzuko, igihe cy'umuzuko kizajya bizasanganira umwami wacu. Koze next koze turatsinze. Ndunga mu bya Perezida Theophile yanabanje kugira ikibazo nshingiye kuri icyanditswe ndumva na sharinze kuvuga ko dusoma ngo mpeze mu rungabangabo kuko nifuza kugenda ngo mbane na Kristo. Nabanje kwibaza se waba na Kristo uba ahandi hantu mutari kumwe, kuko kenshi wumvaga abantu benshi bavuga ko iyo umuntu apfuye asanga Kristo babana n'Imana. Hari n'abantu bagiye bavuga ko babonye amabonekerwa bakajya mu ijuru bakavuga ko bahuye na Kristo. Noneho wabihuza n'iri jambo ukavuga uti wenda nibyo, kuko na Pawulo yarabyifuje avuga ati ndifuza kugira ngo mbane na Kristo njye mu bwiza bwe. Ariko nanone washyiramo logique ukumva ko kandi ushingiye kuri bya byanditswe twagiye tubona ejo, byonyine ko ari hitwa mu gituza cya Abrahamu cyangwa mu buruhukiro, uko byagenda kose ni teritwari yo kwa Kristo. Kuba yavuga ati ndashaka gusanga Kristo, ntago wavuga ko atari kwa Kristo. Uko byagenda kose ashobora kuba atariho, atari mu ijuru, ariko aho ariho hose Kristo akaba yahitahe. So nicyo nashaka kuvuga, kuko nabanje kugira confusion, kuko uyu munsi niba ari ubutaka leta y'u Rwanda yaguze ahantu, buzaguma bwitwa ko ari ubutaka bwa leta y'u Rwanda nubwo bwaba butari mu Rwanda. Sinzi niba icyo mvuze cyumvikanye. Urakoze Ernest, n'ubu icyo uvuze ni kirumvikana, ariko wenda ikindi twakongeraho nuko rimwe na rimwe hari imagination zitugira ziri rimwe na rimwe zisa naho ari iz'umubiri, tugatekereza ijuru nk'ahantu hari physical hubatse imijyi n'ibindi, kandi biri tubwira ko Imana ari umwuka. It's a spiritual place, not a physical place. It's a spiritual place. Imana ni umwuka, abamarayika ni imyuka, ibiremwa byose byo mu ijuru ni imyuka. So bagomba kuba muri spiritual place rather than a physical place. So iyo baza kuba physical is a physical beings, bari kuba ahantu nyine muri physical places. Ariko ko ari spiritual, nkuko birivuga ngo God is a spirit, kandi natwe yaduhaye umwuka, natwe turi umwuka nubwo twambaye imibiri, kandi iyo tugiyeyo ntabwo dutwara iyi mibiri. You see, igihe tuzajyana n'imibiri tuzatwaye imibiri yo mu ijuru, atari not iyi ngiyi imibiri tureba hano. So ntabwo twavanywe n'ahantu handi hatari ngo tugerageze gushaka describing mu buryo bwo mu ijuru. Ariko icyo Bibiliya yigisha kandi twavuze twemeranyaho ni uko hari ahantu h'uburuhukiro, h'umudendezo, heza, h'ibyishimo abapfuye bajya, kandi hatari ikuzimu nk'uko mu isezerano rya kera byari bimeze. Impamvu iri jambo paradizo ryongera kuboneka mu byakozwe n'intumwa ibice 2, bamwe mu Bakorinto ba 2 ibice 12 ku murongo wa 4, ngo nzi umuntu wazamuwe ajyanwa muri paradizo ngo yumva amagambo atavuga. Ni Pawulo yabivugaga. So he was ascended, ntabwo yadescendinze ngo ajye ikuzimu. So rero iyo umuntu apfuye yizera Kristo mu isezerano rishyashya, hari aho Imana yamuteganyirije abari, kandi abari kumwe n'umwami Yesu. Nanone umwami Yesu mwibuka yuko biri tubwira mu Bakorinto ba 2 ibice 15:45 ngo Adamu wa mbere yari ubugingo ari mu buzima, ngo ariko Adamu wa kabiri, Adamu wa nyuma, ngo yabaye umwuka utanga ubugingo. Nanone ibice 3:18 mu Bakorinto akatubwira ngo but the Lord is the spirit. Umwami niwe mwuka. N'umwami Yesu ntidukwiriye kumuvuga ngo none ngo abaye ari mu ijuru, ngo ntabwo yaba ari aho hantu handi. Yesu Kristo ni Imana, he is omnipresent. The fact yuko ari kumwe n'abo ngabo bizera bene data bapfuye aho hantu ho mu buryo bw'umwuka bateganyirijwe, ntidukwiriye kumva ko byanze bikunze ubwo hahandi Yohana yamubonye akabona Imana yicaye ku ntebe yayo, akabona n'umwana w'intama yibucaye iburyo bwa
ngo byaba bivuze ko bitari byo. No, Yesu ntabwo afite limitations, kandi ari aho hantu ari kumwe n'abapfuye aho bari, kubera ko Pawulo yabivuga igihe cyose ndifuza gusanga umwami Yesu, ariko kandi ari kumwe n'abo ngabo, ari iburyo bwa data, hamwe Stefano yamubonye ahagurutse igihe barimo bamutera amabuye bamwica. Nanone ari kumwe natwe turi aha ngaha, ari mu mitima yacu, kandi ibyo ngibyo ni reality, ni ukuri, nta nubwo ari n'amata ya feeling, kuko Bibiliya bivuga ngo ejo twarasomye mu Bakolosayi igice cya 27 yerewe Kristo uri muri mwebwe ibyiringiro by'ubwiza, inside of you. Ni nabyo Yohana yongeye kwandika arababwira ngo bana bato ngo muri ab'Imana ngo kandi babandi mwarabanesheje, ibice 4:4, uko uri muri mwe aruta uri mu bisi. So he is inside of us, kandi ko ari muri twe ntibimubujije ko ari no mu ijuru, ntibimubujije ko ari na hehe naho ngaho yateganyirije bizera. Icyo bitandukaniyeho nuko twebwe kugira ngo dusabane nawe ni mu kwizera, ntitumubonesha amaso yacu y'umubiri, ariko abandi bo ntago babibona mu kwizera, bamubona mu buryo nyine bakamureba muri ubwo buryo, nabo baba bari muri state yabo, nabo bafite uburyo barebana, nk'uko wa wundi yibuye amaso akareba Aburahamu, hari uburyo nabo barebamo kandi bakamubona kandi bakishimana nawe, bakanezeranwa nawe. So niyo clarification nashaka kugira ngo nanga sinzi n'undi muntu ufite igitekerezo nakwegama. Nagira ngo tu clarifying ibintu hano ku ikintu kijyanye wa mugana aho imyuka ijya yapfuye bizera cyangwa naho bajya bategereje, noneho tuvuga ikintu cy'umuzuko. Niki kizazuka exactly? Ni imibiri yacu izazurwa, umwuka wo uruhukira kumwe n'Imana Data wa twese na Yesu. Niki kizazuka ni imibiri yacu. Naguciye mu ijambo, verse zikurikiraho nicyo zita zivuga. Okay, yeah, yes. Nabwo nagira ngo ne kwihuta we. Exactly. Twabikomeza. Okay, merci. Hari undi ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kuri tumaze kuvuga? So feel free, niba ushaka kugira contribution, just dushyireho mikoro cyangwa uzamura ikiganza, then ucontributing cyangwa subaze cyangwa utanga igitekerezo. Dukomeje ubwo icyo kuvuga ngo ese umuntu apfuye ajya hehe, numva tucyemeranyije. Tureke kukirationalizinga, kumve ngo ni inyubako ngo ifite etage, ngo na ahantu hari jaride, ngo na ahantu ngo birirwa bareba umupira ngo wa Manchester ku buntu, ngo barabyuka ngo bagakina golfe, ibintu biri kano byo mubiri biri sharineri, ngo barya amafiriti, ngo bakarya ngo ibintu ngo bako bashatse, ngo barya ngo inkoko z'inyarwanda. Ibyo bintu ni no kugerageza ndabyita ngo ni to canalize ibyo umuntu yose atabasha kubonera hano mu isi, yumva ngo nisanga umwami Yesu ndanya ngenda muri benzi ngo nibazigendemo, ngo nanjye ngo hari umunsi wanjye. Ibyo bintu ni actually ni irari ry'umubiri nyine rero ritwarira mu bantu, rigashaka kuvana Imana muri kamere yayo y'umwuka, noneho agashaka kuyizana muri physical desires z'imibiri yacu, kandi Imana ni umwuka. Ntabwo dukwiye kwitekereza rero muri ubwo buryo bw'intuzi. Niba nta muntu tuniganye ijambo, twajya kuri H avuga ngo Yakobo ibice 2:26 yigisha ko urupfu rw'umubiri ari ugutandukana k'umwuka n'umubiri. Sinzi ibintu twakongera tukahasoma, ni nk'igisobozo batobanura ngo ejo twaranahasomye, ariko reka niba ari umuntu afite hafi Yakobo ibice Yakobo ibice 2:26. Nuko rero nk'uko umubiri udafite umwuka uba upfuye, niko no kwizera kudafite imirimo kumeze kuba gupfuye. Yakobo byandika abivuga nko hari ibintu biri obvious nyine wagira ngo umuntu wese arabizi koko ko gupfa k'umubiri ari uko nyine nta mwuka n'umubiri biba bitandukanye, bityo iyo umwuka ugiye, iyo esprit igiye, ngo umubiri ubupfuye. Arabifata nkaho nyine twese tubizi, noneho agashaka kubishingiraho aduha reference ku bijyanye n'imirimo ndetse no kwizera, buryo nabyo bigenda nako iyo hari ukwizera n'imirimo nayo ihita haba kimwe, nuko iyo umwuka uri mu mubiri uhari, iyo ugiye umubiri uhita upfa. So ni nko kuvuga ngo urupfu rw'umubiri muri rusange ubundi ni separation of the spirit and the body. Noneho kuvuga ngo dukurikije Abatesaloniki ba mbere, noneho twasoma ibice 4
mirongo 13 kugera kwa 17. Abizera bazakomeza gutandukana n'imibiri yabo kugeza ryari? Kuko Yakobo yatubwiye ngo icyo twita urupfu physical death, umwuka ubutandukanye n'umubiri, noneho umubiri ugapfa, hanyuma umwuka ukagiye ugomba kujya. Ubwo urumva umuntu ababaye hari katandukanye n'umubiri we. Hari abantu bari aho hantu mu buruhukiro ariko imibirenda yabo iri nk'irusororo. Kimwe nuko wa muntu wari mu gituza cya Aburahamu amubwira ati ariko abo bene wanyu mbwira bafite Mose n'ibyanditswe ntibabikurikize. Umubiri se ntimuzi yuko Aburahamu yiguriye imva bakamushyingura iruhande rw'umugore we, iruhande rwa Sara. Yamva yaguze nabi Meleki, umubiri we wari uriyo nimba yirahari n'ubu ngubu. Ariko icyo kindi nicyo cyagiye. Twakomeza rero ubwo hari status umuntu aba arimo atandukanye n'umubiri we. Uko gutandukana k'umubiri n'umwuka, iyo condition izabaho kugeza ryari? Niba ari umuntu wageze hadusomera Abatesalonike ba mbere ibice 13 kugeza kwa 17. Kadusome. Ariko bene data ntidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye, mutababara nka ba bandi badafite ibyiringiro. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ari nako twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Iki ni cyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye. Kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru, arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nawe tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Amen. Wakongera ukasubiramo tukabyumva neza, cyangwa se afite icyongereza cyangwa n'izindi ndimi kugira ngo turusheho kumva neza iki kintu, nubwo turi buze kukigarukaho nyuma ku bijyanye no kuzamuka kw'itorero. Ubwo abakiriya mu zindi ndimi reka nsubiremo bahareba. Ariko bene data ntidushidikanya ko mutamenya iby'abasinziriye. Ntidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye, mutababara nka ba bandi badafite ibyiringiro. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Iki ni cyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye. Kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru, arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Amen. Amen. Hari undi wabonye urundi rurimi? Mfite hano icyongereza nshobora gusoma. But I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep, lest you sorrow as others who have no hope. Jesus died, and for if we believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who sleep in Jesus. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and thus we shall always be with the Lord. Cyambere dushimira Imana nuko uyu munsi turimo turiga kuri iyo topic. Kubera ko yavuze ngo sinshaka ko muba ignorant about those who are asleep.
sinshaka ko muba mutamenya ibijyanye n'abantu bapfuye. Kuba rero tutabizi kiba ubwo rwose Pawulo nyine natwe abimenye atwandikira, kuko harimo arabwira Abatesalonike ngo I don't want you to be ignorant ku bijyanye n'abantu bapfuye. Niyo mpamvu ariyo topic ya mbere muri eschatology tugomba kubanza kumva. So hano rero turigiremo iki muri uyu murongo? Abizera bazakomeza gutandukana n'imibiri yabo kugeza ryari dukurikije iki cyanditswe. Sinzi niba ari cyo mubibonaho muri uyu murongo, mutabibonaho turakomeza. Just shiraho mikoro yawe tubwire, ntavuga ndabafomboza. Biravuga ko abizera bazabona gutandukana n'imibiri yabo kugera kuza k'umwami wacu Yesu Kristo. Ubwo azavuza impanda kugira ngo abapfuye bakanguke. Akoze cyane. Hari undi ubona ukundi? Ushobora kuvuga, ushobora kwandika comment, byose ni options zihari. Icyo gituma tuterana. Hano turimo nkuko koko parabivuze nibyo, ko batubwira ko kibijyanye n'abapfuye nyine impandi zavuga ngo the shout, ngo hanyuma abapfuye ntago tuzababanziriza kuzamurwa, ahubwo babo bazabanza bazuke. Vuga ngo sinzi niba amagufwa azabagiriho n'inyama, ariko ubwo bizikukumba aho bizaba biri, hanyuma sinzi uko biziteranya, ubwo bakahita bazuka ngo mu kanya nkako guhumbya, in the blink of an eye. Hanyuma natwe ako kanya dite ngo tuzamukanwa nabo tujyanwe mu kirere. Ndumva ubwo twavuga ko bazakumya muri iyo state barimo kugeza kugaruka k'umwami Yesu. Hanyuma nta ushaka kugira icyo avuga, turakomeza tusome noneho Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 15. Nanone ni imirongo isa naho ari myinshi, ariko ni byiza ko tuyisoma. Ni ubuhe buryo imibiri y'abizera? Ife nifuzaga kubaza akantu gatoya. Yego. Nifuza kubaza akantu gatoya mbere ko dutambuka ngaha. Hariya Pawulo avuga yuko abapfuye bazatubanziriza mu kuzuka. Hari ikintu nje nibaza, bazaba bakiriho bazabanza batandukanywe n'imibiri yabo cyangwa bazagenda uko bazaba bayirimo? Nakoze umurongo tugiye gusoma ni ukurikiraho kuri iki kibazo, nicyo bagiye kutubwira. Okay. Ikibazo nicyo kivuga ngo mbese kuri ni ubuhe buryo imibiri y'abizera izaba imeze ku munsi Kristo azatwara itorero? Niba bazajyana n'iyo mibiri bazayisiga, bizagenda gute? Sinzi nari kubwo na translatinze neza. Baravuga ngo what do we learn of the glorification of the bodies of believers at the time of Christ taking the church? Hari iki twatanze twasome Abakorinto ba mbere ibice 15 3:5 kugeza 44. Undi adusomere nanone kuri icyo gice umurongo kugeza 54. Adusomere Abafilipi ibice 3:20 kugera ku 21. Abakorinto ba mbere 15:35. Baravuga ngo ariko bamwe bazabaza bati abapfuye barabaza bati ngire ngo kandi bazaba bafite ariko bamwe anditse bazabaza ariko bamwe bazabaza bati abapfuye bazurwa bati kandi bazaba bafite umubiri ki? Nicyo kibazo cyawe nicyo Pawulo yibajije, ni nacyo agiye gusubiza. Wamupfuwe icyo ubiba nikiba kizima kitabanje gupfa, kandi icyo ubiba nikiba gifite umubiri kizagira hanyuma. Reka nsubiremo. Ariko bamwe bazabaza bati abapfuye bazurwa bati kandi bazaba bafite umubiri ki? Wamupfuwe icyo ubiba nikiba kizima kitabanje gupfa, kandi icyo ubiba ntabwo ari akadomo yashyizeho.
wamupfuye ikibiba ntikiba kizima kitabanje gupfa, sibyo? Okay, ikibiba ntikiba kizima kitabanje gupfa. Okay. Kandi icyo biba ntikiba gifite umubiri kizagira hanyuma, ahubwo ubiba akabuto ubwako kenda kaba ishaka cyangwa akandi kabuto, ahubwo ubiba akabuto ubwako ko Imana ariko Imana igaha umubiri nk'uwo yawukageneye, kandi akabuto igaha umubiri wako ukwako. Inyama zose si zimwe, ahubwo iz'abantu ziri ukwazo, n'iz'inyamaswa ziri ukwazo, n'iz'ibisiga ziri ukwazo, n'iz'ifi ziri ukwazo. Kandi hariho imibiri yo mu ijuru n'imibiri yo mu isi, ariko ubwiza bw'iyo mu ijuru buri ukwabwo, n'ubw'iyo mu isi nabwo buri ukwabwo. Ubwiza bw'izuba buri ukwabwo, n'ubwiza bw'ukwezi buri ukwabwo, n'ubwiza bw'inyenyeri buri ukwabwo, kuko inyenyeri imwe itanganya ubwiza n'indi nyenyeri. Ndageza ku murongo wa 44. Aha, no kuzuka kw'abapfuye niko kuri. Umubiri ubibwa ari uwo kubora, ukazazurwa ari uwo kutazabora. Ubibwa ufite igisuzuguriro, ukazazurwa ufite ubwiza. Ubibwa utagira intege, ukazazurwa ufite imbaraga. Ubibwa ari umubiri wa kavukire, ukazazurwa ari umubiri w'umwuka. Niba hariho umubiri wa kavukire, hariho n'umwuka. Uko niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ariwe Adamu yabaye ubugingo buzima, naho Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo. Amen. Undi yadusomera nanone ku murongo wa 49 kugeza ku 54 niba yakunganira. Okay, reka mu nkunganire. Kandi nk'uko twambaye ishusho y'ubutaka, niko tuzambara n'ishusho y'ijuru. Nuko bene data, icyo mvuga ni iki, yuko abafite umubiri n'amaraso bisa bitabasha, abafite umubiri n'amaraso bisa bitabasha kuragwa ubwami bw'Imana, kandi ibibora bitabasha kuragwa bitabora. 54. Okay, dore mbamenyere ibanga, sinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ako guhumbya, ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga koko, abapfuye bazurwe, ubutazongera kubora, natwe duhindurwe. Kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzamburwa utabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzamburwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Amen. Amen. Urakoze cyane. Ni imirongo miremire ariko irasobanura icyo twavugaga hariya twibazaga. Sinzi n'undi wadusomera none wa Filipi ibice 3 umurongo wa 20 kugera kwa 21. Kadusome. Naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava, ari we mwami Yesu Kristo. Komeza. Sibyo? Yego, komeza. 21. Uzahindura wo gucirwa 20 kwacu. Iyo 21. Uzahindura umubiri wo gucishwa bugufi kwacu, akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Urakoze cyane. Wasomeye rimwe na Vincent. Mwese mwakoze. Twakwibaza none iki kibazo twagisubiza dute nyuma y'iyo mirongo yose twasomye. Ni ubuhe buryo imibiri y'abizera izaba imeze ku munsi Kristo azatwara itorero? Turahera ku mibiri y'abantu bazaba barapfuye,
kuko twabonye ko Yesu naza ntago hazagenda imyuka, ahubwo abantu bazaba bafite imibiri. Ariko se niyihe mibiri? Noneho tujye ku kindi kibazo cya kabiri, ese imibiri y'abantu bazaba bakiriho bazazamukana nayo bizagenda bite? Dukurikije ibi byanditswe tumaze gusoma, washyiraho mikoro ukatubwira. Nkurikije ibyanditswe tumaze gusoma. Yes, Vincent. Vincent wakomeza turakumva. Nkurikije ibyo tumaze gusoma, umubiri twambaye uzahindurwa, hanyuma nk'uko mwigeze kubisobanura tugendeye kuri ibi byanditswe twasomye, bigaragara ko umubiri tuzaba dufite utandukanye n'uyu. Ntekereza ko uzaba uri mu ishusho y'umwuka nk'uko mwigeze kubidusobanurira, cyane ko utazaba ugifite akamero nk'ak'umubiri wa none ufite, aho upfa, aho urwara, aho ugira ibindi bibazo byose tugiye tubona. Tuzaba dufite umubiri mushya ariko mu buryo bw'umwuka. Ubwo ngendeye ku byanditswe twasomye. Murakoze. Okay, Yves. Yes, Theo. Nasoma icyanditswe twasomye hano mu Bakorinto ba mbere ibice 15:44. Aravuga ngo ubibwa ari umubiri wa kavukire, ukazazurwa ari umubiri w'umwuka. Niba hariho umubiri wa kavukire, hariho n'umubiri w'umwuka. So numva uzaba ari umubiri w'umwuka. Gatoya iyo mirongo uzuze yavuze ngo it is sown in dishonor and it is raised in glory. It is sown in weakness and it is raised in power. Ngo it is sown a natural body, it is raised a spiritual body. There is a natural body and there is a spiritual body. Nagira ngo batumve ko ari umwuka wa oxygen, ahubwo twumve ko ari spirit. Ukomeza ikibazo nari ngukeneye. Oya, ofete ni icyo ngicyo nari ndimo ndasubiza cyo kuvuga yuko uko umubiri nyine uzaba umeze. Nuko kuri umurongo wa 44 avuga ko hariho umubiri hariho umubiri wa kavukire, hakaba n'umubiri w'umwuka. So mu kuzuka tuzaba twambaye imibiri y'umwuka. Niko hano muze bisobanura. Murakoze cyane. Harundi arakoze Vincent na Tofire. Vincent tubwiye yuko ku bazaba bakiriho iyi mibiri twambaye izahindurwa kugira ngo uyu mubiri dufite kuko ari wakavukire akaba ari umubiri ubora, twambikwa indi mibiri itabora. Ibi bintu nibyo bita muri ntuze, ibyo bita bamwe byita transfiguration cyangwa se glorification. Ni ukuvuga ngo iyi mibiri izaba glorifiye, izaba transfigured, izahindurwa, ariko nibyo bita abandi bavuga ngo ni metabolic change. Ni impinduka nyine ziri metabolic change. Ubwo nikira ni change. Tofiri yadufasha ko azi biology cyane, ariko ni ibyo bita metabolic change. Ni impinduka mbese ni nko wafata zahabu ukayishyira mu ruganda ukayibyazamo ikindi kintu gitandukanye, ugafatiramo nk'ibuye ukavana. Okay, ikintu ushobora icyo nasobanura n'iryo jambo riri metabolique gusa. Metabolique biologically n'ubundi ni nkaho rishanja. Ufashe ibiryo, ufashe ibishyimbo ukabicangacanga ukabishyira mu gifu kikabisya kikabihinduramo intungamubiri, iyo ni metabolism. So nibaza rero ko ni ugufata ikintu ugahinduramo ikindi. Metabolic change rero nibaza ko naho ngaho ari kuzaba havuyemo ikindi kintu gitandukanye na cya kindi ariko giturutse muri cya kintu, gifite origine muri cya kintu. Urakoze ku rugero rwiza. Hari n'undi bajya batanga kuvuga ngo ni nko gufata ivu wenda n'impapuro. Fata urupapuro urarubona cyangwa se igiti, iyo gitwitse ubona iyindi materiel yitwa ivu, ariko mu by'ukuri yavuye muri ya yindi cyane. Sinzi nayo wenda ubwo niba ari metabolic change. Vincent ashaka kugira icyo yongeraho. Murakoze. Wenda sinandukira ariko gishobora kuba noted wenda nk'ikibazo
mwaza kumfasha kumvaho nyuma wenda dushoje cyangwa bibaye biri guhura n'iki nta turi gusobanura. Bibiliya itwereka ahantu intumwa zabonye Yesu asubira mu ijuru, hanyuma hariya ubwo bitumye nibaza ni se bamubonesheje amaso y'umwuka cyangwa bamubonye agenda physically. Ntabwo ari ko gucompromising ijambo dusomye, ariko wenda mu buryo kugira ngo mumfashe kubyumva, turebe wenda n'uburyo wenda barahumvishe neza kurushaho, turebe ukuntu twabisobanukirwa, kuko umuntu ashobora kuhagera wenda naho akahagira ikibazo akibaza ati se ko biri twereka ko yagiye mu ijuru bamureba intumwa ze, ese zamubonaga gute niba yaragiye nk'umwuka cyangwa se yaragiye nk'umubiri, just kugira ngo bikore iyo confusion. Murakoze. Prince arakoze. Hari umuntu ushaka gusubiza? Ndumva nasubiza. Okay, ninde ugiye kuvuga? Okay, Ernest. Nakunganira mugenzi wanjye Vincent, kuko Yesu akimara igihe yapfaga akazuka, ntabwo yazukanye umubiri yari asanzwe afite nk'uyu dufite. Yazukanye undi mubiri yakomeje kubana nawo. Hari aho uwo mubiri wari ufite capacity yo kudasaba ngo bakingure. Ndibuka ko hari aho yageraga bakabona ari kumwe nabo kandi bari bakinze. Urumva icyo gihe yari afite deja umubiri wo mu ijuru. Azamuka ntabwo yigeze ahindurwa, ahubwo yakomeje wa mubiri yari afite. So rero uko bamubonaga bari kumwe basenga, hariho n'abamukozeho, niko bakomeje kumubona kugeza igihe yazamutse. Iyo capacity bari bafite yo kumubona ari kumwe nabo niyo bagize igihe yazamukaga. Wakoze cyane. Navuga yuko arinde ugiye kuvuga. Okay, nari ngiye kongeraho ikintu kitari kinini. Yesu yazukanye undi mubiri utandukanye n'uwo yari afite mbere, kubera ko umubiri yari afite mbere yari umubiri usanzwe nk'uyu nguyu twari dufite, nk'uyu nguyu twebwe dufite, urwana n'icyaha ugatsinda icyaha. Yesu yazukanye umubiri wanesheje icyaha, ufite imbaraga z'umuzuko. Niyo mpamvu nibaza ko yanabashije gukora ibyo Noza Ernest yavuze. Umubiri wari ufite imbaraga z'umuzuko, ntabwo wawufungirana, ntabwo kwideplasa byayo bisaba kugenda n'amaguru ngo uve hano uhita ugira, just ushobora guhagarara ahantu ugahita waparesa ukajya ahandi. Nibaza ni umubiri udafite icyaha, kubera ko na mbere y'uko Adamu acumura, nibaza ko iyo capacity nawe yari ayifite. So wenda sinzi niba twajya mu byanditswe, nubwo twajya mu byanditswe tukareba nko mu itangiriro, nubwo bitanditse kwa mutere nk'uko mbitekereza cyangwa nk'uko ndi kubivuga, ariko nibaza ko Adamu yita inyamaswa amazina batazishyize ku murongo ahantu, ahubwo wenda yazisangagaho ziri, ariko kuva ahantu ajya ahandi kugira ngo ajye kuzita ntabwo yategaga igare cyangwa ikindi kintu kugira ngo yite purasa ahajya. So umubiri rero Yesu yari afite, hari ikintu nabivugaho, ni uko wari umubiri ufite imbaraga z'umuzuko udafite icyaha. Niyo mpamvu yabashije gukora izo ntuza, akabasha no kuzamukana nawo mu ijuru. Nibaza ko nawe wari wabaye transforme, yari afite undi mubiri utandukanye n'umwe yari afite mbere y'uko apfa. Nabivuga. Hari icyo nakongeraho nanjye? Yes. Ikibazo mugenzi wacu yarabajije, nubwo tugisubije na duca ku ruhande, ariko reka tube specifique. Ibyo Ernest yavuze n'ibyo Theophile avuze ni ukuri, ariko icyo nshaka kongeraho ni kimwe, nuko uko intumwa zamubonye mu isura za Yesu bari bazi, kuko anazuka bamubonye mbere. Sinibuka neza niba ari abagore cyangwa niba intumwa ze, akizuka atarazamurwa abashatse kumukoraho, arababwira ngo ntunkoreho kuko sindahabwa ubwiza bwose. Rero umubiri babonye wa Yesu n'amaso barebesheje bamubonye mu Yesu bari bazi, ariko noneho yari afite imbaraga zo kunesha, ntabwo ari rero ayo maso yabamubonye babonye Yesu bari bazi, uko babonye n'inkovu z'ibizo bari bamuteye, baramubona mu isura ya Yesu bari bazi babanye nawe. Ariko umubiri yari afite exactly bwo mu ijuru, unesha, udakeneye gukingurirwa, udakeneye utaneshwa n'icyaha cyangwa udongera gupfa ukundi.
rero ayo maso babonye wa mugani ntekereza ko uwo Yesu babonye ni Yesu wari uzwi, ni Yesu bamubonye mu isura cyangwa mu ishusho ya Yesu bari bazi, bagendanye nawe, babonye babanye ya myaka 3, ariko no afite izindi mbaraga zizanesheje urupfu n'icyaha. Okay, ku byo Gama avuze nakongeraho ikintu wenda ashobora ko nta nakivuzeho. Ndemera ko umubiri n'ubundi nyine yari afite n'inkuwo yari afite, kuko yaba atari inkuwo yari afite mbere ntabwo bari kumumenya. Icyo nashaka kuvuga gusa nuko umubiri wari wabaye transform, ufite imbaraga z'umuzuko, kubera ko ari naho yo bavuga ngo nzi yuko umucunguzi wanjye ani bugufi, ngo kandi umubiri wanjye numara kubona ngo nzamureba, ngo kandi nzamureba n'amaso yanjye saa yundi. Bivuga bamubonaga mu ishusho ye iri isanzwe ya mbere y'uko apfa, ariko mu mubiri utari wawe uri transform, ariko ishusho yo yari yayindi. Nta nubwo nibaza ko wenda mu muzuko tuzaba, nubwo imibiri yacu izaba yabaye transform, ariko sinibaza ko tuzaba turi abandi bandi ku buryo ntashobora kureba Gama cyangwa yinje ngo mbamenye. Nibaza ko ni mu ishusho ye ariko mu mubiri uri transform, uhinduwe mu buryo bundi. Hano hari aho Paulo yavuze ngo upfa ari umubiri ubora ukavuka uri umubiri udabora, ukazuka ari umubiri udabora. Apfa ari umunyantege nke, donc nta mbaraga afite, akazukana imbaraga. So apfa nyine, reka mvuge ngo nta cyari cyakazuka, yabaye ikindi kintu, ariko muri ya shusho ndibaza ko ya shusho ye ntabwo iba yahindutse, kuko yiza guhinduka ntabwo nibaza ko abigishwa be bari kumumenya cyangwa n'abandi bose yagiye abonekera muri ya minsi 40, ntabwo bari kujya bamubona ngo bahita bamenya wari. So ndumva aricyo nakongeraho. Akoze cyane mwese ibyo mwavuze. Ndumva nekeza ku kibazo cya Vincent mwagisubije, ko yabazaga ibintu bibiri. Cya mbere yabajije ni inkuru iri muri Mariko 9, aho Yesu yazamutse ku musozi ari kumwe na Petero na Yohana na Yakobo, hanyuma ngo umubiri wa Yesu uhindurwa ukundi, uba glorified. Noneho rero babona Mose na Eliya bari kumwe nawe. Icyo gihe rero ntabwo Bibiliya itubwira yuko abigishwa bahinduwe, ahubwo Yesu niwe wahinduwe icyo gihe, kuko mu cyumweru gishize yaramaze kubabwira ngo igihe abantu bazabona umwami Yesu aje mu bwami bwe, baravuga ngo ndababwiza ukuri, bamwe muri aba ngaba ntibazapfa batabonye uko kuza ko mu bwiza bwe. So icyo rero nyuma y'icyumweru abo bigishwa be 3 babonye noneho umwana w'umuntu mu bwiza bwe, in his glory. Kuko ubundi aza mu isi muri icyo gihe yabagaho nk'umuntu nyine uciriritse, umwana wavukiye mu bakene, mu rugo rw'umubaji, mu kiraro cy'inka, ugenda n'amaguru, wakenera n'ifarashi bakohereza abigishwa be gutira. So ariko nabavuga ngo umunsi bazamubona aje mu bwiza bwe. Icyo gihe rero bari ku musozi habayeho transfiguration of the Lord's body, umubiri wabaye transfigured. Noneho Mariko abyandika aravuga ngo mu bice 9, ndumva ari nko murongo 11, sinibuka neza ariko mushobora gucekinga. Aravuga ngo imyenda yarabagiranaga cyane, ngo nta mumeshi wo mu isi wabasha kumesa ngo yeze imyenda kuri urwo rwego. So noneho amaze kuzuka, of course baramubonye. Navuga ko biri mu buryo bwombi. Cya mbere nuko yazutse nyine kuko afite umubiri nk'uko tubivuga, ndetse uwo mubiri we wagaragazaga n'inkovu, kuko yagiye yereka Thomas ati dore ngizi inkovu mu biganza, dore ngibi ndetse nuko no mu rubavu rwanjye. Ntekereza ko izo nkovu ari nazo bamwe bazita ngo ni inkovu z'urukundo, ni n'ikimenyetso kimuriho nyine, nicyo bavuga ngo aduciye nk'imanzi mu biganza bye. Igihe cyose yazirebye yibuka urukundo yadukunze, yibuka n'imibabaro yagiyemo kugira ngo aturonke, akamenya n'agaciro kacu, kuko iyo mibabaro yihanganiye kugira ngo aturonke twebwe. Ndetse natwe iyo tumubonye tukabona izo nkovu ze, nta kindi dukora usibye kwikubita hasi tukarira, tukamuramya, tukavuga tuti mwami ni wowe wambambiwe. Izo ni memoire tudashobora kwibagirana. Biratangaje ko mu mubiri we wo kuzuka ugaragaza izo nkovu zo kwitanga ku musaraba. Ariko hari aho nanone abigishwa ku muhanda ujya Emawusi ntago bamumenye, bagendanye nawe kugeza bageze mu nzu, ahitamo abamanyurira umutsima ngo amaso yabo arahweze.
baramubona. Aho ngaho urumva ko bamubonye bitewe n'uko amaso yahwejeje, bamumenye bitewe n'amaso yabo. Yari afite uwo mubiri rero uri spirituel, batubwira hano ngo uyu mubiri uzutse uzuka ari umubiri uri spirituel, utari limited nyine by the physical powers, ngo ukenere gukingurirwa imiryango, ngo ukemere kugira gute nk'uko mwabisobanuye. Ndumva ibyo ngibyo bisubiza ikibazo cya Vincent. Biratuma ariko bisa naho twatatse ikibazo cyari gikurikiyeho, ariko nacyo twakireba mu kanya gatoya uko dusoza. Nanone ikindi twavuze ngo nubuhe buryo imibiri y'abizera izaba imeze, nicyo kibazo twibazaga. Icya mbere twabonye yuko ku bapfuye, niba barapfuye bafite imibiri nyine ya kavukire, ntago bazazukana imibiri ya kavukire, ahubwo uko impanda izavuga baziyegeranya, noneho bahabwa imibiri of course bigaragaza abari bo ko ari amasura yabo, noneho bahabwa imibiri nyine iri spirituel y'ubwiza bwa Kristo. Icya kabiri, natwe tuzaba turiho ntituzajyana iyi mibiri, nta nubwo tuzabanza gupfa, ko Pawulo yavuze ngo ntituzapfa, ahubwo we shall be transfigured. Natwe imibiri yacu izaba transfigured, kandi ngo bizaba nko mu kanya nk'ako guhumbya, uzamenya nk'igishangara kirimo kirashya nyine kigahindukamo ikindi kintu. Niko mbitekereza, ushobora kuzabona wenda bihereye nko ku birenge kagera ku mutwe. Niba nagerageza kubyimagina, ariko tuzazamuka muri iyo mibiri y'ubwiza bwe. Uko izaba isa nicyo tugiye kurebaho aha ngaha. Ntituzamanza gupfa, ubwo tuzahindurwa bashyashya, tujyanirane n'abamaze kuzuka, mu kanya nk'ako guhumbya dusanganira umwami Yesu mu kirere. Ni nacyo Abafilipi batubwiye. Abafilipi ibice 3:20 na 21 ngo iwacu ni mu ijuru, aho dutegereje ko umukiza azava, uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi. Who will transfigure or transfigure or glorify. Ngira mva mu cyongereza barakoresheje ijambo glorify our bodies, iyi mibiri yo gucishwa bugufi, akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe. Hano kushushanya n'ijambo conforme, uzaba uri conformed n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha ibyo. Ndumva aricyo twasubiza kuri iki kibazo. Ahubwo noneho kikatujyana mu kindi kibazo gikurikiyeho kivuga ngo ni ukuhe gucungurwa kundi abizera n'ibindi biremwa bitegereje. Dusoma mu Baroma 18, hagira dusomera Baroma 18 22 kugeza kwa 25, ndetse unda dusomere Yohana wa mbere ibice 3 umurongo wa 2. Abaroma 18 umurongo wa 22 bavuga ngo tuzi yuko ibyaremwe byose binihira hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza ubu, ariko si byo bisa. Ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka, natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurwa abana b'Imana, ariko gucungurwa kw'imibiri yacu, kuko twakishijwe dufite ibyiringiro, dufite ibyiringiro. Ariko rero ibyo umuntu yiringira iyo byabonetse, ntibiba bikiri ibyiringiro. Byabonetse, nyamara twebwe ubwo twiringira ibyo tubitegereza twihangana. Okay. Hano barimo batubwira Yohana wa mbere 3:2. Yohana wa mbere 3:2. Yohana wa mbere ibice 3 umurongo wa 2 aravuga ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ni kuberekana. Icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari, kandi ufite ibyo byiringiro muri we yiboneza nk'uko uwo aboneye. Ndabasaba ko uyu murongo twawufata mu mutwe kabisa. Wakongera ukawusubiramo Theo? Aravuga ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ni kurerekana. Icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tureba uko ari. Umurongo wa 3, kandi ufite ibyo byiringiro muri we yiboneza nk'uko uwo aboneye. Hari ufite icyongereza cyangwa igifaransa ngo dusomere? Uwo murongo
mfite icyongereza hano hafi kivuga ngo beloved, now we are children of God, and it has not yet been revealed what we shall be, but we know that when he is revealed we shall be like him, for we shall see him as he is. Rero hano mu kibazo ngo duhere kuri Abaroma 18:22-25 ngo nukuhe gucungurwa kundi abizera n'ibiremwa bindi bitegereje. Mwadusobanurira uko kwiboneza icyo ari cyo nuko bikorwa. Reka tubanze dusubize iki kingi cyo mubabaza. Munani 22-25 se twasubiza yuko hari ukundi gucungurwa abizera bategereje. nta kundi. Hariho n'ukundi. Wakongera ukadusomera 22:8 Theo Abaroma. Reka mufashe. Abaroma 18:22. Yes. Aravuga ngo 23 kugira ngo twumve icyo igisubizo. Tuzi yuko ibyaremwe byose binihira hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza ubu, ariko si byo bisa, ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurwa abana b'Imana, ariko gucungurwa kw'imibiri yacu. Shatse warekeraho. Hari ukundi gucungurwa icyo kibazo kibaza abizera Yesu Kristo bategereje. Ukurikije ahangaha ntabwo nibaza ko ari ugucungurwa, ahubwo ni kwa guhindurwa kw'imibiri yacu mu byo twahoze dutambuka tuvuga mbere. Kuko uvuze gucungurwa wagira ngo dukeneye guhabwa kandi gakiza cyangwa kwigishwa akandi gakiza, ariko hano reka mvuge ngo ni ya final destination, ni nko bwa nyuma kw'imibiri yacu. None se twakoresheje vocabulary biri ikoresha kereka niba translation ipfuye, ariko sinzi ni hano umuntu ufite hafi gatwereke. Shaka kuba wenda bidahura nuko tubyifuza, ariko mu byukuri niba atari ikibazo cya translation aravuga ngo not only but we also have we also who have the first fruits of the Spirit, we ourselves grown ourselves eagerly waiting for the adoption, the redemption of our body. Gucungurwa kw'imibiri. Kuko yabivuze tunihira mu mibiri yacu, no kuvuga ngo imibiri iracyafite ibibazo, iracyarwara, iracyahangayika, iracyahura n'ibibazo byose. So noneho rero dutegereje gucungurwa kw'imibiri. Chantal yakoze nawe yanditse ngo bategereje gucungurwa kw'imibiri. Nibyo agakiza Imana ishaka gukiza umuntu wese, umwuka, umubiri n'ubugingo. Hari ibyarangiye, hari birimo biraba, hari n'ibyo dutegereje kuzabona. Ibyo dutegereje kuzabona rero nibyo bindi tuyiga ngaha, bivuga ngo iyi mibiri yacu ibora, iyi mibiri ipfa, iyi mibiri yakavukire, iyi mibiri y'icyaha nk'uko mu Baroma 18:10 bivuga ngo ni imibiri y'icyaha. Dutegereje nawe umunsi mwiza umwami Yesu azahishurwa ko tuzahabwa imibiri noneho itadusaba ko nayo ikurikiza ubushake bw'Imana, kuko iyi mibiri dufite ibyo umwuka ashaka sibyo yo irarikira, ibyo irarikira sibyo umwuka ashaka, birahabanye. Ngo niyo mpamvu ibyo mushaka atari byo mukora. Turifite ikibazo cy'uko mu mwuka turi abana b'Imana, turakijijwe, dufite ubwiza bw'Imana n'imbaraga z'Imana no gukiranuka kw'Imana. Actually turi gukiranuka kw'Imana, ariko imibiri yacu yo sibyo yumva, kubera ko ya mibiri twari dufite kera niyo tugifite. Ariko hari umunsi wo kuboneka k'umwami Yesu dutegereje, aho iyi mibiri y'intege nke yo gucishwa bugufi izacungurwa nayo igaba imibiri y'ubwiza. Niko rero niko gakiza kandi dutegereje. Hari aho tubona muri Bibiliya hatubwira ngo tuzakizwa. Abantu bavuga ngo ariko ngo tuzakizwa iki? Ngo agakiza rero ngo bishatse kuvuga yuko
ngo mu by'ukuri ngo katari pere ngo ari ikintu tuzabona in the future, bagashaka kubihindura. Bagashaka kubihindura ko Bibiliya ivuga ko agakiza kari muri fitiri. Oya, ariko ikindi kintu kivuga tuzarushishwaho kunesha, barabivuga mu Baroma, turabatsinze no kurushaho, ariko iyi mibiri yacu mu by'ukuri ku bwayo iracyari imibiri ya kamere, ntabwo irahabwa ubwiza bwa Yesu. Niko gucungurwa rero kundi dutegereje, kandi mu by'ukuri usibye kwizera kuvuga ngo turi abana b'Imana, ariko ntabwo bigaragara. Sibyo ngibyo wabibona, hari aho mu by'ukuri wakureba physically apparently hari aho utandukaniye n'undi muntu we utari umwana w'Imana, mu by'ukuri ntaho. Ariko mu kwizera duheshwa n'ijambo ry'Imana dusoma, mu by'ukuri turatandukanye, ariko ntibigaragara. Ariko hari umunsi noneho bizaboneka kuko bikagaragara ko turi abana b'Imana. Umunsi Yesu azigaragaza, twese tuzahera ko duse nawe. Uko kuntu tuzasa ngo ntago no kuvuga ngo twe ntago tukuzi, nta nubwo kurahishurwa. Ni ibanga rihishwe, nta wundi muntu urizi. Ngo ariko mu cyo tuzi cyo kiri shuwa, Yohana yanditse mu bice 3:2, nuko uko Yesu azerekanwa azi. Tuzabireba mu zindi nyigisho bijyanye nuko Yesu azagaruka mu bwiza bwe, noneho ari umwami w'icyubahiro, the king of glory, atari wa wundi wavutse mu Bisiraheli ari umunyantege nkeya, ari umuntu abantu bose basuzugura, abandi bima amaso, ngo nk'umunyamibabaro wamenyereye intimba. Noneho hazaza ari umwami uje mu bwiza bwe. Uko kuntu azasa niko ngo natwe tuzahera ko duhite dusa, tuzaba dusa nawe, ngo noneho duhere ko tujyananwe nawe mu bwiza. So ndumva rero ari cyo twasubiza kuri iki kibazo, tukajya ku cyanyuma. Tuvuga ko gucungurwa dutegereje ni agakiza k'imibiri yacu, ariko kuzahindurwa mu by'ukuri mu mibiri yacu. Yesu Kristo yavutse afite umubiri w'umunyantege nkeya, ariko ku munsi wo kuzuka umubiri we nawe yabaye umwana w'Imana no mu mubiri, kuko umubiri we ni umubiri wongeye kugira ubuzima ubiheshejwe n'umwuka wera. Bibiliya iravuga ngo niba umwuka w'Yesu Yesu Kristo aba muri mwe, bivuga ngo igihe Yesu Kristo yari apfuye amaze iminsi 3 mumva, umubiri we wari uhambiriye nka kuriya Nikodemu na Yosefu wa Matayo nabo bawuhambiriye nyine bakawusiga n'amantuze, ngo wabeshejwe muzima n'umwuka wera. Umwuka wera yarongeye awujyaho, noneho awuhesha ubuzima, awubeshaho, bityo nyine uzari umubiri nawe uvutse nko ku mwuka wera, nkuko n'ubundi mu mwuka abubyawe n'umwuka wera. Niyo mpamvu biriva ngo ku munsi wo kuzuka kwe Imana navuze ngo uri umwana wanjye, uyu munsi nakubyaye. So both mu mubiri no mu mwuka yari umwana w'Imana. Niyo mpamvu rero iyi mibiri dufite ikomoka kuri wa runaka n'akanaka, nayo izagera igihe ibe transfigured, iba imibiri y'umwuka ikomoka ku mwuka wera. Kuko muri iki gihe, as for now, umwuka wacu uvuka ku mwuka wera. Spiritually turi abana b'umwuka wera, ariko ntabwo bigaragara ku mibiri yacu. Ariko igihe kizagera no ku mibiri yacu koko bigaragare ko dufite umubiri usa n'uwa data, uko azaba yigaragaje mu bwiza bwe, ni nako n'imibiri yacu izasa. Ndumva aricyo kuri point G yavuga. Niba nta kibazo cyangwa igitekerezo kindi, nuze yarabajije ikibazo Ernest kivuga ngo twasobanura ibijyanye no kwiboneza, numva na mu directinga ku nyigisho twabonye bijyanye na sanctification, twayibonye ndumva ari inyigisho ya 3.3, ni ikintu tutatindaho cyane kubera yuko yaba ari indi nyigisho tugiye gusobanura. Ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko waboneye. None se turiyanduza nk'uko abisi biyanduza? Nta nubwo bavuze ngo niyiboneze nk'uko aboneye. Oya, ni present, it's a statement arimo arakora. Buri muntu wese ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko uwo nguwo aboneye. Who has this hope in him purifies himself. Ntabwo bavuze ngo let him purify. Ntabwo bamubwiye ngo niyiboneze nk'uko waboneye, kuko ntabwo bishobora. Bishoboye waba warabikoze kera, ariko it's natural. When you're born again, you're born with this nature iguhanira kwitandukanya n'ikintu cyose kidatunganye. Ibyo turabikora buri munsi, turarejectinga offers ziri evil n'ibindi bintu. So ni kamere tuvukana nk'abana b'Imana. We always love righteousness, purity, sanctification,
that's how we are. So umuntu wese ufite ibyo byiringiro niko ameze igihe cyose, ahora yitandukanya n'ikintu kidatunganye cyose. Kandi ibyo ntabwo ari ibintu tujya kuvoma hirya no hino, ni ibiturimo, iyo kamere yo gushaka gukiranuka iturimo igihe cyose mu buryo bw'imibereho yacu. Ndumva tutari bubijyemo kuko twarabyize kuri step ya 3, ahubwo tujye ku kibazo cya nyuma kibaza ngo ni iki twiga ku muzuko w'abantu bose. Ntabwo tumitinze target y'uyu munsi twarabwiye ku bijyanye na rapture no kuzamurwa kw'itorero, gusa nawe agiye kubivuga ariko ntabwo tubivuzeho neza the proper yabyo bijyanye n'igikorwa nyirizina cyo kuzamurwa kw'itorero aricyo dutegereje uyu munsi, tubirebere na nyuma yo guhindurwa ndetse n'igihe itorero rizazamukira, niba ari nyuma yo kuboneka kwa Antikristo cyangwa niba ari iki, tuzabireba ubwo ngubwo ejo. Ariko dusoza kuri ikibazo cya nyuma twabona cy'uyu munsi, ni ikibazo ngo sinzi niba Theo gifite Bibiliya hafi, adusomere Yohana ibice 5:28 kugeza kuri 29, undi uyifite nanone adusomere Ibyahishuwe ibice 11 Yohana ibice 5:28-29 dusome. Ntimutangazwe n'ibyo kuko igihe kizaza ubwo abari mu bituro bose bazumva ijwi rye, bakavamo, abakoze ibyiza bakazukira ubugingo, naho abakoze ibibi bakazukira gucirwaho iteka. Ibyahishuwe 20:11 kugeza kwa 12. Dusomere mu Byahishuwe 20:11. Mbona yicaye, mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. Mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, aricyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Amen. Wakongera ukadusomera wenda umurongo wa 10? Mbere kwa 10? Dusomera umurongo wa 11 wonyine. Mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. 12. Mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, kandi igitabo kirabumburwa, aricyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Amen. Okay, ukoze cyane. None turimo tubaza ngo ni iki twiga ku muzuko w'abantu bose. Everybody. Hari abantu bavuga ngo abakora ibyiza ngo nibo bazazuka, ngo abadakora ibyiza ngo bazaguma nyine ngo baraho ngo batariho, bazaguma mu rupfu, ngo hanyuma ngo Imana izazura gusa ngo bakoze ibyiza, ngo ibahembe, ngo abatarakoze ibyiza ngo iyo bapfuye ngo biba birangiye. What do we learn of the resurrection of all people? Muri ibi byanditswe twasomye, buri wese yatanga igitekerezo, hanyuma tukareba niba hari ikibazo gihari tugasoza. Ikintu nabivugaho nuko biri kuri murongo wa 20 ibice 5 Yohana umurongo wa 29 wa 28 uvuga ko bose bazumva ijwi, abazaba bari mu bituro byose, abantu bose, abapfuye n'abari bose bazumva ijwi. Hanyuma 29 nuko abari mu bituro bazavamo, abakoze ibyiza bazukira ubugingo, n'abakoze ibibi bazukire gucirwaho iteka. So ntago nibaza ko hari comment nashyiraho, ndumva umurongo usobanutse. Nuko mu kuzuka nyine hariho umuntu hariho rizatiza ibyo umuntu azaba yarakoze akiri mu mubiri. Abakoze ibyiza azabona ubugingo, abakoze ibibi acirwaho iteka. That is it. Ubwo bisobanuye ko abantu bose bazazuka cyangwa hari abazazuka n'atazazuka? Tugiye ku murongo wa 28. Kandi avuga ngo 28. Nimutangazwe n'ibyo kuko ibihe bizaza ubwo abari mu bituro bose bazumva ijwi rye, bakavamo. So bose bazazuka.
ni ukuvuga ngo yego bose bazazuka. Hari n'ikindi gitekerezo kandi abari mu yes bazumva ijwi rye bakavamo. hari n'ufite igitekerezo gitandukanye n'icyo. Okay, njyewe ndi mbaye ndatangaye kuri kino kintu. Ntabwo ikintangaje n'ikirere nuko nawe umuntu umuntu utarize Yesu azumva ijwi rye gutatamuze. Nicyo kintu cya mbere hano kintanga. Umuntu utarize Yesu, utazi Yesu azumva ijwi rye ati, ntekereza ko abumva ijwi ko Yesu yaravuze ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye. Umuntu utari intama ya Yesu azumva ijwi atazahamuka atayumva ijwi rye. Ariko wenda kubwo ni okay, nakanjye niyongereho bitewe n'uko nasomaga, ariko ikibazo rubajije cyo kirasobanutse yuko abantu bose bazazuka. Uhaye nabo bavuga ngo bamwe bazazukira kurwa n'isoni, abandi bazukira ubugingo buhoraho. So rero bihangaho bavuga neza ko bose bazazuka, bamwe bakazukira abakoze ibi bakazakira gucirwa biteka abandi ubugingo buhoraho. Cyakugenda ikumbye bavuze ko bazacirwa imanza zibanye n'ibyo bakoze. Ariko rero iki statement bamugana yuko abantu bose bazumva ijwi rya Yesu ahamagaye, nanjye rwose imugorobe iranshanze azumva ijwi yarapfuye atazi Yesu. Numara kugira uze gusoma Ibyahishura 1:7 mu gihe abandi barimo gutanga ibitekerezo. Ibyahishura 1:7 yes, katwumve Chantal noneho twumve Ernest. Iyo ni ikibazo mfite ahari mwabivuze ntaraza. Twavuze ko bizera iyo bapfuye ko bajya muri paradizo, ese abatizera bo bajya hehe? Kuko nabo igihe cyo gucirwaho iteka kitaragera, nibazaga aho bajya. Se Bibiliya ibavugaho iki? Ni ikibazo. Wenda mbere yuko tujya kuri Ernest mu gusubiza icyo, navuga ko mu by'ukuri hari aho bari basanzwe bari, aho tubona muri Luka 16 tubona ngo sinzi niba twari ngombwa ko tuhasoma 23 ngo umukire yarapfuye ajya ikuzimu, naho bise mu kiraheburayo bayita Sheol. Sheol ni ikuzimu nyine, ni ahantu ngo ho kubabarizwa, ariko ni n'ahantu ari temporere, ntabwo hazagumaho kuko tubona mu Byahishuwe ibice 20 hari ukuzimu nako kujugunywa mu nyanja yaka umuriro. So ni ahantu bari hatababaje cyane ugereranyije no mu nyanja yaka umuriro, ariko naho ho kubabazwa ku buryo Nyamutunzi atabashije kuhihanganira, bigatuma yibuka n'abavandimwe biwe. 23 Luka 16 avuga ko bari kuzimu. Iki making a difference ku bizera nuko Yesu avuye ikuzimu amaze kuzuka, hari abantu yazamukanye nabo. Bibiliya rero precise ikavuga ngo yazamukanye n'abera. Abera bari bari kuzimu, ntabwo yazamukanye n'abantu bose. Ntabwo rero batubwira yuko aho abari basanzwe bajya kuzimu ho hatagihari, ahubwo tubona yuko nyine kuko Yesu ntabwo yigeze ajya gukurayo abatizera, ahubwo yagiye gukurayo abizera. Abatizera rero nkurikije ibyo byanditswe baracyari aho bagombaga kuba bari, aho bari bari icyo gihe n'uyu munsi niho bakiri, kuko bo nta mucunguzi bafite. Adeline, Ernest twabanza kumva Ernest noneho Adeline akabona gukurikira. Icyo nshaka kuvuga ngira ngo hari ikibazo babajije, niba nkibuka kijyanye n'umuzuko, nicyo nashaka kuvugaho. Ariko ndumva ari nko mu Batesalonike, ntabwo nibuka umurongo neza n'igice, havuga ko hariho umuzuko wa mbere akaba ari umuzuko wa kabiri. Ntabwo Yesu nahamagara twese tuzazukira rimwe, abazabanza kuzuka abari bazumva ijwi nibo nabamwizeye, kandi hariho abazazukira gukorwa n'isoni. Icyo gihe ni ku muzuko wa kabiri. Utizeye Kristo ntabwo afite umurage ku muzuko wa mbere, kuko Kristo nagaruka agarukanye n'itorero, nibwo noneho ba bandi bapfuye batizeye bazazuka, aribwo bavuga ngo bazazukira gukorwa n'isoni, nibwo bazacirwa urubanza. Ariko twebwe nk'abakristo niyo mpamvu bavuga Bible ivuga ngo urubanza ruzahera mu nzu y'Imana. Twebwe nituzuka wa muzuko wa mbere tumaze kumva ijwi rye, tuzazamuka tujye gucirwa urubanza, ariko tuzahabwa ingororano z'imirimo yacu. Icyo gihe Kristo azagaruka ubwa kabiri. Nagaruka ubwa kabiri, Bibiliya ivuga ko aribwo bazazuka, noneho bazazukira gukorwa n'isoni, nibwo bazamubona mu maso baboroge
bagira ubwoba. Sinzi niba aho hantu bivuze nk'uko biri. wari ubivuze ariko wenda ni izindi topics tuzarebaho, ariko ubundi igihe bazacirwaho imanza ni nyuma, kuko Yesu namara kugaruka hazabaho ubwami bwe. Yego hari imanza zizacibwa, ariko tuzabireba ko atari imanza z'abantu, ahubwo azacira imanza amahanga, judgment of the nations. Tuzabireba nyine nko kwa ejo cyangwa kwa gatatu, judgment of the nations imbere y'ubwami. Ariko noneho ku munsi w'imperuka Satani amaze kujugunywa, isi n'ijuru byahunze mu maso y'Imana, nk'uko Gama yabidusomeye, nibwo abapfuye bose guhera kuri Adamu kugeza icyo gihe bazazuka bagahagarara imbere y'Imana. Nk'uko twabibonye, buri muntu wese wigeze kubaho ku isi azazuka. Baravuga ngo inyanja igarura abayo, abaguye mu nyanja, ababimukira bajya mu Burayi bakajugunywa hariya bagaheramo hariya, indege zaguyemo, bose bazazuka bacirwa imanza hakurikijwe ibyanditswe muri ibyo bitabo, nk'uko twabibonye mu Byahishwe ibice 20:11. Aho rero ni nyuma cyane yo kugaruka kwa Yesu Kristo, baza bashize imyaka irenga 1000. Ariko ibyo tuzabijyaho, ni izindi topics turimo tuvugaho kandi tutarazigeraho wenda. Abizera bazaba barazutse, ikibazo abizera bazaba barazutse bazongera bazuka ubwa kabiri, cyangwa hazazuka abo ngabo batamenye? Tukazabirebaho nyuma, kuko inyigisho yari igiye gukurikiraho yari rapture of the church, kuzamurwa kw'itorero. Noneho hagakurikiraho ibijyanye n'imanza. Imanza turahera ku manza z'abizera Kristo, tukareba igihe cy'imibabaro ikomeye cyane. Noneho hakazaho n'imanza ya white throne judgment, iri kuri point G, niyo isa naho ari iya nyuma. Ubundi urwo rubanza rw'abatizera n'urubanza niyo point ya nyuma muri eschatology. Reka tuzabirebeho rero icyo gihe, twe kubispeculatingaho none ahangaha tutasoma ibyanditswe. Adeline? Ikibazo nari mfite cyari kijyanye n'ibyo, ariko numvise wenda ko tuzabivugaho ku bijyanye n'umunsi wa mbere, ku bijyanye n'uko abantu bazaba bari kumwe, umwaka w'urundi akaza nka w'imwe, twumva nk'abantu babiri bazaba bafite akurusyo rumwe ntagende. Ni icyo kibazo nari mfite, ariko niba tuzabigarukaho nta kibazo, nasobanukiwe nk'akabazo. Murakoze cyane. Tuzabigarukaho niyo topic rapture. Abadamu bazaba basya ari babiri, umwe akagenda undi agasigara, cyangwa abagabo bazaba bari mu murimo umwe akagenda undi agasigara. Tuzabirebeje. Hano ni umuntu ufite ikibazo ku byo twize uyu munsi. Ubwo cya nyuma dusorejeho twemeje yuko rwose ni usoma umuntu yanditse comment ku gihe hasi ngo igihe kizagera ku munsi w'imperuka, ngo abantu ngo bapfuye ngo bakoze ibyiza ngo nibo bazazuka bonyine, ngo hanyuma ngo bakora ibibi ngo ntibo bazigera bazuka, ngo bazakomeza bapfe, ngo nta yandi mahirwe bafite. Uzajya bicishamo umurongo umenye ko bitari biblical, kuko birivuga ko abantu bose bazazuka bacirwe imanza, ndetse n'ukuzimu barimo naho bari uyu munsi. Tuzabireba nabyo ko hari ibintu bitatu twitiranye ariko bitandukanye. Hari icyitwa ikuzimu, hari icyitwa gehenomu, hari n'icyitwa inyanja yaka umuriro. Ibyo bintu biratandukanye. Rero abari ikuzimu babe babyinjoyinga muri iki gihe, nubwo naho nyine nta munezero ubayo, ariko igihe kizagera bavanweyo nabo, ndetse n'ikuzimu ubwaho hamwe n'urupfu byose bijugunywe mu nyanja yaka umuriro. So ndumva ari ibintu rero twazavugaho tubigezeho, tukareka wenda kubigira nonaha. Niba nta muntu ufite ikibazo ku byo twize uyu munsi, twasoza. Twamusubije next. King yanditse ngo yaka umuzuko wa mbere nta manza tuzacirwa. Nibyo twavuze, ariko nabyo biri mu nyigisho tuzakurikira. Hari umuntu ufite igitekerezo cyangwa ikibazo wenda yumva atajyana? Niba ntawe, ndagira ngo dufate uyu mwanya dusengeho gatoya nk'iminota 5 rwose, kuko ibyo tumaze kwiga ndumva ari ibintu bikomeye kandi bikora ku mitima yacu. Rero twashima Imana. Kansabe Chantal niba gihari, niba bimushobokera atari mu kazi, dushimira Imana twese hamwe, twemeranye nawe, cyangwa nawe nushaka urasenga ariko uvaneho mikoro, hanyuma ndidusoza ababishobora bashyiraho video dusuhuzanye dutandukane. Ubwo tuzakomeza ejo saa 12. Reka dusenge. Mana, turagushima kubw'urukundo rwawe, turagushima cyane kubw'ijambo
ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni ryiza, ijambo ryawe ni ukuri. Hari byinshi tugenda twumva tumenya duhishurirwa binyuze mu ijambo ryawe. Ushimwe habwe icyubahiro. Turagushima kubw'ibi tumaze kwiga, reka bikomeze kutwubaka mu kwizera kwacu, birushaho kuduha ibyiringiro muri iki gihe nk'abizera. Tumenye ko nyuma y'ubu buzima bugufiya, ubuzima burwara, ubuzima bupfa, ubuzima bwura n'ibintu bitandukanye, hari ubundi buzima, hari ibyiringiro byo kuzakubona kandi tugasa nawe. Komeza ubane natwe, ukomeze kuduhindura binyuze mu ijambo ryawe, turusheho gusa nawe binyuze mu ijambo ryawe, kandi imitima yacu irusheho kugira inyota yo kumenya, turusheho kugira inyota yo kwiga ijambo ryawe uko iminsi yegereza, turusheho kugushaka. Bana natwe, haba abatabonetse, ababyifuzaga, ndetse n'abatabonye uwo mwanya, ukomeze kubana nabo ukomeze kubigisha mu byo barimo, kandi n'iki gihe turimo gikomeze kutwigisha, kitwereke ko ibyo duhura nabyo byose ari iby'igihe gito, nk'uko ijambo ryawe ribivuga. Nta hantu bihuriye n'ubwiza dutegereje kuzabona muri wowe. Komeza ubane natwe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Mwakoze cyane mwese, bishoboye ashobora gushyiraho amen amen amen, tukaramukanya hanyuma tugasoza. Kandi abatabibashije cyangwa bacikaho ushobora kuza kuyikurikira kuri YouTube, kuko turayishyiraho mu kanya nitumara gusoza.